aya magambo nayahimbiye umukobwa wacu nayumve neza ahagaze hariya. maze iminsi nsobanuza iby'uyu munsi bakambwira ngo mukuru wanjye azagenda. Biranyobera, biranampangayikisha, mpitamo kubisobanukiza neza kugira ngo nsobanukirwe byimbitse. Reka mbabwire icyanyobeye. ubu mutureba turi indabo za Rasheli. Yadusasiraga, yatumeseraga, yanatwozaga, yanatuzaniraga umugati avuye i Kigali. akatwitaho tukaberwa. none kagiye tubaye abandi, adusigiye nde? namwe nimumutubarize ngo izi ndabo zisigiye nde? nkomeza nibaza iby'uyu munsi, mbaza abakuru bacu bamubanjirije, mbaza Charlotte na Theo. barambwira bati ibi ni ibisanzwe kuva iwanyu ukajya iw'abandi mu muco wa Kinyarwanda. ariko sinabyumva neza, nkomeza nsobanuza. bati humura mwana wacu, buriya wari ukiri umwana, natwe niko byagenze. bansobanurira bansesenguriye bati uyu ni umunsi mwiza, ni umunsi wuje ibyishimo, ni umunsi w'akanyamuneza, ni umunsi ususurutsa bose, ni umunsi uhesha ishema ababyeyi, ni igihembo cy'umwari witwaye neza. namwe muzagira ikirenge mu cyanjye. mbasobanukiwe neza, ndaceceka ndatuza. Rasheli mukuru wacu nibyo koko ntibisanzwe, ariko hari icyo nabonye kidasanzwe. wafataga varize tukaguherekeza ugiye ku ishuri, ariko ubura amaso urebe aba bantu bose ni abaje kugusobanurira ibyo udasanzwe. oya ntubyitiranye Rasheli, uyu munsi ntabwo usanzwe. bazanye agaseke gasendeye impanuro, mugenda usobanukirwe neza ngo ejo utazasubanya n'abo usanze. none ntubyitiranye mukobwa, uyu munsi ntabwo usanzwe. nitegereje mbona ikindi kidasanzwe, mbona hajemo n'imisago igusanisha n'abo usanze ngo musabane musangire mwisanzuye. reka mwibwirire, hari icyo utaruzi ngiye kukubwira, ngiye kukwibira ibanga ku mutima wawe. ufite izina yakwise w'umuntu utasatse, ni umusore udasanzwe, indeshyo nziza, namwe nimumurebe uwamuruta yabasate koko. reka nigirire icyo mbwira mukuru umukunzi wa Rasheli. none reka mwisabire, mukuru wacu yita umutarutwa, uzamurinde abazashaka kumuruta. numwitegereza neza uzasanga ari umwari udasanzwe. gishongore cy'amagaju, mwari wari gusa abandi, horahora mwinginge, mwishyirire nyagosenge, agutegura uko zubakwa, agusanganiza iyo mfura igufi ibuke, nawe ifumbate. yandikiye furari, maze uzafate amafaranga ugure fata, uguremo umufu, maze mufungure. mushake ifarine, umutekere amafi n'amafiriti, mufungure. ubwo agira ubwire mu kumubwira ati njye ndashaka kuba uwanjye, nkagutuza ahitwa hanjye, ukabarirwa nawe muri abo banjye, ukaba umubyeyi wabo nzaye. shyira agahinda nguwo yaje, shyira inimba umwiza nguwo, nawe umusanganiza iyo sura, ngaho hindukira umurebe. dore uburanga afite uburenze, yuje kandi ubugwa neza, uzamuhumuriza aho bigoye, niba ngombwa umuhungishe. tuguhaye umwari umutima utuje, uzamurinde rujya rutoto, uzamushakire urwo rukweto, maze umutembereze aho akwiye, muri hoteli ntimuhatinye. Rasheli mukuru wacu, indabo zawe tukwifurije urugo ruhire, ruzababera itetero ry'abatesi. uzatete ariko ntuzabeterere. numara gutuza uzatekereza itangiriro ry'itetero ryawe, ariho kwivuga, bigutera umwete wo gutebuka, uzutera akajisho ku ndabo za. Rasheli mukuru wacu, uramenye ntuzatinde, twabakundaga murakoze. yari Odette.
ibyo bibaho sinzaduka mu bantu umuhama